A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm. Ninde se? Wowe Linda. Nawe mukende. Umugabo wawe Zaba. Ndetse nibyorose, hanyuma se we yamemukiye gake? Sha oya, tutitaye ukuntu yaguhemukiye, akori nawe ishyire mu mwanya wiwe wumve. Yari umugabo wawe mukundana. None ubu asigaye ari umuzamu wawe, ni umukozi wawe, aragufurira, aragutekera, akogereza ibyombo, muramutumaguza hehehehehe. Ibaze nawe ibyo bintu byose ukabikorera umuntu wahoze ari umugabo wawe. Ahubwo se ko nanjye nibaza icyabiteye? Gusa uko naganiye na Burizi, yanyeretse ko n'ubundi Zaba yamfataga nabi. Ahubwo wowe wenda nimba ari ibyo wibuka, nawe wanyibutse. Ni uko yagufataga nabi kose pe, ntabwo wowe wagakwiye kubimwitura. Nese nk'umuntu uzi ijambo ry'Imana, uzi Yesu, nakubwo uko wagakwiye kwitura umuntu, wagakwiye uko umuntu Kandi nanjye yagufashe nabi. Ndikubwira ko ntazi uko yahindutse umuzamu. Kuki munsi nawe ntabwo uzi ukuntu Zaba yabaye umuzamu n'ukuntu amufataga nyine nk'umuzamu, nk'aho ari wowe wamumugize? Mu by'ukuri simbizi. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga ikagukura. Allo Innocent, bite se? Umeze neza? Umva nkubwire, mufite inkuru ishyushye. Ariya na Linda bari hano kuri gate hanze. Gusa ngendeye ku byo Burizi yambwiye, ni uko yambwiye ko bandoze, nubwo atambwiye uwandoze n'icyo yandogeye. Kuki nese no kukuroga bijemo? Twese baraturoze, ariko ntabwo twebwe twari the main target. The main target yari wowe. Noneho mana, ndumva bikomeye, ariko uko byagenda uko ariko kose, ntago wagakwiye gufata Zaba kuriya, kugeza aho Zaba ahinduka umuntu umeze gutya. Ibaze ariko wowe ukaba umuzamu w'urugo rwawe, umugore wawe bakamutera inda, akayiterwa inda n'inshuti yawe magara. Akori ibaze ari njye, njyewe nteye inda, njye ndi nka Zaba nkatera inda inshuti yawe. Nari ndi kubumviriza barimo baratongana. Umva, maze kubateranya, ariya nyine mwumvisha ukuntu nagowe, ukuntu Linda yamemukiye n'ibiki, arabyumva. Oya, njye namuhamagaye nyine. Shaka ibyo byorohewe nyine, namuhamagaye mubwira ko mushaka nyine byihutirwa, usibye ko nawe yigeze kumbwira mbere ko nshaka. Vuga gahoro Linda, ntubagiye kuza. Urumva? Noneho ari kuza ataha. Urumva? Noneho ubwo nyine araza, tubonanira kuri gate, ariko nabone nko mpise mbasiga nyine, ariko n'ubundi nabumvirizaga. Ibaze nawe icyo gikomere Zaba afite, ni nta nubwo wigeze unamutekerezaho basi. Kandi nkubwira ko ariyo mpamvu ujya gushaka ikintu cyatumye bino bintu byose biba. Iyi kintu cyaba cyarabiteye icyo ari cyo cyose, ntabwo wowe wari ukwiye gufata Zaba kuriya, ntabwo wari ukwiye kuba umugore wa Burizi utwite, Zaba mushyire hanze mugiye gutya ku buryo amera asa nk'umuterereza. Ariko ibaze umuntu wari umunyamafaranga nka Zabuze akaba asa kuriya, ibaze. Ariya yasaze ewan, bisa naho ameze noneho nk'umuntu wavuye ku ruhande rwe cyane. Erega buriya kariya ko gashyira mu gaciro buriya, nubwo ubona kisaje kuriya. Basa rero naho bagiye gushwana pe, nkurikije ukuntu nabyumvise. Wapi, yari yarakaye byatari nyine, yabonye ubugome bankoreye. Usibye ko nyine bibaze ko Linda yamubwiye ngo. Ngo baramuroze, ngo nicyo kintu ngo cyabimuteye. Ubu se ninde baba baramubwiye ko bamuroze? Icyo kintu uri kukibaza, ari uribaza ari wowe umeze kuriya? Wajya ugira impuhwe. Umuntu usenga nkawe, uzi Imana ko yakora ibintu nk'ibi? Ase ubundi komera twari abanyamasengesho, dusenga, tujya mu gusenga, tukajya mu byumba, byagenze bite? Wahindutse ute? Uracyasenga cyangwa watwawe n'ibyiza? Ariko uzi ko ariyo mpamvu usigaye ufata gutya Zaba? Banza n'Imana warayibagiwe ko itakibaho, kuko nta kuntu waba uzi Imana ngo uwe ifata gutya Zaba. Urabizi, ni inshuti yawe itagica hano na hano, mubwira ibiriho, nkakubwira uko mbyumva, urabizi. Ariko uzi ko byashoboka ko yaba Burizi, kubera ko mbere n'ubundi yuko bahura, Burizi yari yaganiriye na Linda arata. Ibaze iyo ntatekereza ibyo bintu, no mbwa yari duhemukiye bwa gatatu. Ariko n'ubundi njye nari natekereje kubivanamo aba bantu, Innocent. Nari natekereje kubivanamo aba bantu tukareka. Erega burya umugambi wari uwa babiri, iyo birenze aba bose nibo baduteza ibibazo. Nari natekereje kubavana mu nzira, njye nawe tukabyirangiriza, byatunanira njye noneho nkabyirangiriza, noneho nkamwirukana ku ngufu, noneho nkanamubwiza ukuri ko namukeneye mu buzima bwanjye. Yabyanga umuntu akamwica agapfa bikarangira. Wowe ubwo nyine menya ubwenge, sintekereza ko n'ubundi Linda yakongera kuguhamagara, ariko wowe menye ubwenge, umenye ko cyangwa se njyewe tupfe kugerageza nkomeze nyure muri ariya, Linda nasigara wenyine, ubwo ashobora no gucika intege akabivamo akigendera. Gerageza uhinduke, mbabarira, wumve Linda narinze kana Zaba umutekerezo. Ndumva nawe ntacyo uri kumfasha mu bintu byose mubwiye. Mubwiye ko ndi gushaka icyatumye biriya byose biba, nanjye ubwanjye nigenda nibuka utuntu duke nabwo kandi naduteranya ngasanga nta kintu kimwe ndi gukuramo. None se n'icyo utibuka, n'icyo ukeneye kumenya? Nkeneye kumenya ukuntu byagenze kugira ngo Zaba abe umuzamu. None se ni gute utabizi kandi uri mu bantu bamufataga nabi? Kandi nkubwiye yuko amakuru Bizi yambwiye ko bandoze, nubwo atambwiye uwandoze. Hanyuma se uracyaroze? Nyine se ndabizi njyewe. Nose nimba ubizi ko okay, Zaba se basi ujya ubona ko ababaje ateye nawe impuhwe. Ubwe naramuhamagaye tukaganira akambwira ibintu nanjye ntabasha gusobanura. Hanyuma se nimba warabonye ko Zaba ababaje, ukabona n'ibintu akorerwa ari bibi, wakoze iki? Uragira migenzi ye ntaramenya ukuri kose. None se ukuri ukeneye kumenya ni ukuhe? Ni uko ukeneye kumenya ukuri kuko Zaba yabaye umuzamu, cyangwa wowe icyo ukeneye gukora ni ukumwitura ineza nk'umuntu wigeze kugukunda nawe ukamukunda? Tukajya twibanira nyine njye nawe nk'uko twabyumvikanye. Ubwo se urabyibuka tubipanga? Charles, ukuntu nkumbuye biriya bihe byanjye nawe. Noneho n'akana kacu tukahita tukazana tukibanira noneho nk'umubyeyi n'umwana, mini nk'ababyeyi n'abana. Ariko rero ntabwo ubyumva, ndi papa uri mama n'akana kacu ntaha. Shari nawe mbona rwose reka kumvanga. Akore uzi nkurikije ukuntu uri kwitwara, Shari, n'ibi bintu urimo urakora ndi kubibona ko uri kubikorera ubushake, kuko ngo noneho barakuroze. None se barakuroze? Ntaha kubaza umwana ari hehe, ngo yasinzira arazinduka ajya ku ishuri. Nkaza ngasanga kari kureba ibintu ntashaka, nkagakanga nkakabwira nabi ngo we shyiramo ibitendo. Umva reka ibyo ngibyo tureke mani gutwarwa n'amarangamutima, tuzabivugana twitonze. Nagira ngo nkohereze ayo makuru ubu yaza. Sawa sawa, reka nkomeze imirimo atangire. Sawa sawa. Ibyo by'amarozi byo simbizi, kuko nawe iyo uzi ngo barakuroze uba warasenze, kandi iyo bagiye gusenga ubwo niyo mpamvu amarozi yagufashe. Ibyo ngibyo njye nta nubwo binandeba pe. Icyo nakubwira cyo ni iki: icara utekereze ibintu byose ukorera Zaba, nushaka unasubize n'ubwenge inyuma, wibuke ukuntu mwari mumeranye. Ushyire ubwenge ku gihe, Zaba umushyire imbere kurusha uko ushyira imbere uriya muhungu usigare ubitekerezaho. Can't let it get the best of me. Let it get the best of me. Now I'm fighting. Sibo kumana ngubu n'inshuti yanjye nayo itangiye kunkora ibintu byose, cyangwa nayo n'ubundi mu bagambanyi. Si kuki koko Imana iri kwemera ko bino bintu bimbaho? A broken heart's like broken tries. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Nakoma nanjye ko nkunde njyenyine, ariko ibishuko bikanga bikagukorera. Nakoma ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga ikagukura. Umutima umenetse. Yeye Marita. Meze neza, ni sawa. Umeze ute se? Sha ndaho nyine tu nabirenze. Urataha se gahunda wajyamo zarangiye? Oya ntabwo zirarangira, hari ibyo twari tukirimo kuganira gusa nyine ntabwo ndi butahe. Nari ngiye kuri farumasi kugura imiti ya grippe narwaye, nimva ndi buhite nsubira kuri uriya mu anti ndaza ejo. Sha nyine nari nguhamagaye numvaga ibitekerezo byambanye byinshi, nagira ngo mbwire noneho ibimbayeho. Ibintu bikiri kubayeho ko numva kandi unteye ubwoba. Sha mbe nanjye mu kubyakira byananiye, nimba ari Ariya narinzi, nimba ari undi muntu bampinduriye. Byagenze ute se ngambwira? Ushobora gukeka Ariya asa nawe ko yambwiye noneho ko yamvuye atakinkeneye mu buzima bwe, ubwo ari we wenyine nsigaranye. Ntabwo ndimo kubisobanukirwa. Ariya? Ariya w'umushuti wawe cyangwa? Ariya w'inshuti yacu. Byagenze ute se? Sha yaje kundeba nyine, nimba yabaye iki? Aza kundeba arambwira ngo aranshaka, tuganira no kuri gate yanga no kwinjira, atangira kumbwira ngo ndi umuntu mubi, ngo kubera iki ngo nifashe ngo nkafata Zaba kuriya, ngo nkamugira umuzamu, ngo nta bumuntu ngira, ngo Imana ngo nasengaga ngo yagiye, mbese sha ibintu byinshi pe. Gusa nyine nawe yahindutse, sinzi impamvu ikintu ndi bukore pe. Sinzi impamvu mva nari kwemera ko nyine Ariya ashobora gukora ibyo bintu. Nose Ariya yabahinduye neza, keretse niba hari umuntu waba waramubwiye ibintu wenda bindi bibi kuri wowe. Sha simbizi, ngo yicaye nyine ngo abonaga ibintu nakoze, ngo narahemutse, ngo ndi umuhemu, ngo ntabwo nagombaga kubikora, ngo ibiki nyine yambwiye ibintu byinshi, kereka ubwo twazaganira wenda waje. Umva, arihangana, nzaza ejo nyine. Nose ibyo bintu yakubwiye ngo bibe wakoze, ntabwo ageze abikubwiye? Shase ko nanjye namusobanuriye icyabinteye, nkamubwira ko bari baranandoze, ibintu byose nkabyibuka, ngenda nibuka utuntu duke duke. Bakuroze? Shayimerega, ibintu ni byinshi nyine. Naganiriye na Burizi, ndi kumubaza ukuntu ibintu byagenze, ukuntu Zaba yahindutse umuzamu nyine, mubaza ukuntu ibintu bimeze nyine, ukuntu byagenze, ko nanjye ntabwo nabyumvaga. Arangije nawe ambwira ibintu byinshi, arambwira ngo barakuroze, ngo gusa ngo umuntu wakuroze ngo sinamukubwira. Ndavuga ati: "Ubwo ni Innocente cyangwa wowe?" Ngo oya, ngo cyakubwira ngo ukuntu ngo Innocente ngo ahubwo ngo ariwe muntu mwiza, ngo buriya ngo hejuru ya Innocente ngo hari undi muntu ngo ubakoresha. Ambwira uburyo ngino ntwite ngo atari we wenyine ubishaka, ngo ababishaka ngo bashatse ngo bayikuramo cyangwa ayibyara. Sha, nyine yambwiye ibintu byinshi tu. Shari, ndumva n'ukuri unteye agahinda pe. Uva, ihangane, ejo nzaza tubiganireho, sibyo? Ndagerageza ndakora nanjye uze gukemura ibyaho ngaho, wenda ejo nzashyira aho ngaho nyine tubyigeho neza, tubigenzure, turebe. Uzanahamagare ajya buriya tubwire neza. Sha, sawa, ahubwo ndagutegereje. Sawa, ukomeze usenge. Pieces. All I got was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Undi hari ibintu yambwiye kuko byaba ari byo, ko naretse gusenga Imana ikabikubona, ariko se Imana yamana gute kandi Bwiza yarambwiye ko bari baranduze? Bivuge nyine ko nanjye ibintu nakoraga ntari mbizi. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga ikagukura. Umutima. Mu gihe bari barandogesheje, ibintu byose naragenda byibagirwa, ku buryo nyuma y'uko bandogoje nasaga naho ntazi n'ibyabaye. Ngenda nibuka utuntu duke duke, ariko byinshi ntazi uko byagenze. Zaba, Zaba, naramubwira. Can't let it get the best of me. Let it get the best of me. Can't let it get the best of me. Can't let it get the best of me. Sawa. Nshaka tuganira, se ufite umwanya? Yego, ndabafite, nta kibazo. Rero nashaka kugusaba imbabazi, ariko mbere y'uko musaba imbabazi ndagira ngo mbanze mubaze ibibazo bikeya. Nta kibazo. Ikintu ngo uhamagare hano rero ni ukugusaba imbabazi ku bw'ibintu nagukoreye byose. Ariko mbere y'uko musaba imbabazi, ndagira ngo tubanze tuganire kandi umbwize ukuri ku bintu ugiye kubaza. Uribuka umunsi tuvugana kuri telefone twemeza ko ngiye kuza hano kubana nawe? Kera, biriya byari bya kera, ndabyibuka. Hanyuma se tubyemeza, wari wumvaga ubishaka, byari bikurimo, cyangwa ko ari kugira ngo nze hano tujye bijye bikorohera kuryamana nanjye turi kumwe? Ntabwo zanashize igihe, ariko icyo nzi neza ni uko icyo gihe twari twarabyumvikanye ko kubera ko twanga ariko twazajya dukumburana, hari igihe wabura gukuza, twarakundanaga cyane icyo gihe. Nyine ibyo ngibyo ndabyumva. Wowe ku ruhande rwawe wabikoze wumva bikurimo, cyangwa wabikoze kubera iyindi mpamvu waba ufite? Byari bindimo kubera yuko hari n'igihe no mu minsi ya mbere twamaraga n'igihe tutanaryamana. Rero ntabwo ari byo nifuzaga, kubera ko iyo nza kuba ari byo nifuza, ntekereza yuko nari bubyange yuko uza, cyangwa se no muri iyo minsi ya mbere tugashwana ugasubira. None se warankundaga by'ukuri? Iyo nza kuba ntagukunda ntabwo nari kuza ngo tubane. Gusa nari nyobeye yuko nuza tukabana ntazaba nisanzuye ngo nkore ibyo nshaka, wenda nabaga nanakora wowe udahari ukiri iwanyu. Hanyuma rero dushobora gusaba imbabazi. Imbabazi z'iki? Ndashaka gusaba imbabazi ibintu byose nagukoreye, haba kugufata nabi, nkakugira umuzamu bitari bikwiye. Wari umugabo wanjye, nagombaga kubaha nk'umugabo wanjye. Wenda wowe ibyo abantu bambwira bibi wankoreye simbizi ko ntabwo mbyibuka, ariko njyewe ibyo bambwiye kandi n'ubu ngubu ndacyabibona. Ndagira ngo ngusabe imbabazi kuri ibyo bintu nagukoreye. Mbese mabuja nanjye mubaze? Mbese wowe wabitewe n'iki kugira ngo ubikore? Urumva amakuru mfite ni uko njye naganiriye na Breezy ambwira yuko bandoze, ariko kugeza yego bakuroze. Bakakuroga se gute kutigeze urwara, utigeze ugira ikibazo? Bakuroze ibiki se? Bandoze nyine ubwo bandoze kuko anacya kugufata nabi. Ntabwo kugeza ubu ngubu ntabwo nzi umuntu wandoze kuko Breezy ntabwo yigeze amubwira, gusa icyo yambwiye ni uko bandoze. Ese baba barakuroze ukaba urimo uransaba imbabazi? Nyine hari igihe iyo umuntu akuroze hari igihe bigira bikagushiramo, ubwo wenda bivuge ko bishoboke ko wenda biba byacizemo akibagirwa kunyongera ibindi, simbizi. Gusa nyine ni uko muri iyi minsi aribwo nari ntangiye kugarura ubwenge, nkibaza impamvu niba kuko ari umugabo wanjye, nkibaza impamvu uri umukozi wanjye, nkibaza impamvu nita mabuja, nkibaza impamvu nabanye n'inshuti yawe Breezy. Wenda ikindi utari unazi ni uko ngiye n'imitinda ya Breezy. Uratwite? Watwise ryari? Sha ni ibintu birebire nyine, urumva nimba barandoze ubwo wahise ujya ku mukozi nyine mpita ntangira gukundana na Breezy, turabana nk'umugabo n'umugore. Ese ubwo inda utwite ifite igihe kingana iki? Igiye kugera amezi 3. Ese ubwo umuntu wakuroze yakuroze no gutwita? Ntabwo yandoze gutwita, ashobora kuba yenda yarandoze gukundana na Breezy nyine tukaryama ntakangira inda. Nubwo nayo ibintu byose yambwiye nari kubyumva, nginda ngo ntabwo nayitwise ngo kubwe, ngo hari abayigenga, ngo hari nimba ngo hari ba nyirayo, ngo bashatse ngo nayibyara cyangwa nkayikuramo. Nyine nawe yambwiye ibintu byinshi. Gusa wenda ibyo ngibyo ntabwo nabikujyanamo, nari nguhamagaye ngo musabe imbabazi, hanyuma nkwinginge ngusabe ikintu kimwe. Ndakwinginze basi nimba warigeze kunkunda umbabarire umbwire umuntu wandoze. Se mabuja nakubwira yuko nzi uwakuroze ntari nazi ko bakuroze? Ese ubundi ubwo wakuroze? Mbese ubwo keretse niba byandi by'imiti abahungu basiga abakobwa kugira ngo babakunde cyane, ubwo rero ibyo ngibyo wakuroze yaba ari Breezy.